Jacques ari umwaka abasazi, ukareka kuza unduhera hejuru nk'umubu uri gukinagira mu gihe cy'imvura, kuza unsakuriza nk'isazi iri kusakuza hejuru y'ipura yanjye niguriye. Uzanye nurangiza uce wogera. Ese man, ni ibyo byawe se? Uzi ibibazo saa izi ngizi nikoreye? Uzi kugera naho mbura ingata yo kubitengata, man? Ubwo iki? Icazwa hano. Naricara. Ubundi kajya kureba uriya muniga n'iby'isi, tujye kumenya undi, reka tujye gutembera n'iby'isi. Aha nta bikaze birimo, yemwe abantu. Turahari nyine. Simeni, wanyakiye neza? Bite byawe? Ndakwakira neza, sinzaniye. Nibyo byawe se? Tese tempi. Ungabanye Jacques ari umwaka abasazi, ukareka kuza unduhera hejuru nk'umubu uri gukinagira mu gihe cy'imvura, kuza unsakuriza nk'isazi iri kusakuza hejuru y'ipura yanjye niguriye. Uzanye nurangiza uce wogera. Ese man, nibyo byawe se? Uzi ibibazo saa izi ngizi nikoreye? Uzi kugera naho mbura ingata yo kubitengata, man? Ubwo iki? Icazwa hano. Naribi, ndahicara. Mbese man, urimo urabaza iki saa izi ngizi? Ahubwo ndimo ndibaza ufite ni ikihe ku buryo wagira ngo tukagenda wiyambaza amagambo nk'uyu. Nese ubundi wamfasha iki, kuko muri uyu mudugudu Mbese ufasha ubundi reka nze abandi? nkubwire, reka nze nkubaze, wibagiwe ko ari ngiye kugufasha buri munsi? Kandi koko sha, ndibutse wanyije cyagihe, nyamara wangiriye inama cyagihe nakubitwaga bamvisha mwana amaraso mfite ibisebe 5. Uzi inkovu muri iki gihe nayo mfite? Ahubwo cyo kora mwana, Imana ishimwe kuba narazikize rwose. Ubu muri iki gihe nari nizeye yuko n'ubundi uzi yuko saa izi ngizi biba bikinkurikirana. Sha, niyo yayo sha, n'ubundi mwana. Jya wemera meni. Nta kuzarama imyaka 100, ariko mbikubwira rero mba ari ibibazo nyine. Kapfundo atajya n'utwuma. Uzi ibibazo mfite? Urabizi mu bintu sogokuru yange Yanga umuntu ugira umwanda. Ngira ngo urabizi nawe, kandi iyo agusanga ufite umwanda agukubita inkoni 520. Ngo? Izo ngizo nizo nibukaga umubare wazo. Inkoni 920 ku gitsina, akongera agakubita izindi 340. Ubwonko bwaba budaciye mu mazuru, amenyo agaca mu Nase kibuno. ubwo aho ngaho ukiri muzima, meni? Ahubwo wowe tuza nkubwira, uzi ibibazo saa izi ngizi mfite? Kagira inkuru yo n'umunwa wo kuzibara. Sha, umva, nagiye nkora ikintu bita gukubita ikirunga cya Nyiragongo hejuru ya tuwarete. Itambya ngo ati volcano nako maguma. Uzi kuhanya ibintu nahakoreye? Noneho nagerageje no kuyasunikisha akaguru, urukweto ruhita rugwayo sha, kandi uwo nguwo ni umuguru wa 17, wa 17. Utamose cyangwa ujugunye? Ni uwa 17 sha man, ahubwo nifitiye n'ibibazo man, nifitiye n'ibibazo kabisa. Aho nta kintu nagufasha rwose pe, nawe urabizi. Ahubwo man, ubu viyari hafi man. Uvuze ngo shisha. No, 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 no. Ayo sha, man, bagiye kunyica pe. Ugiye hehe? Dukwiye tujye tuyice ku ngeso sha. Ukujya nkakubita inzoga se?